shaka kubinyanga mugayo ubinyanga mugayo baunginyanga mugayo baunginyanga mugayo kugirira kumaso no kumutima iyo ntekereje kwiyujya nge nagezeyo umuzabukuru ndasindagira ngaruka ngo nkuburire uko ngera umuvuduko wihuta ngo ntagukiryera mvugira kure n'izwi rirenga ngo unyumve ndetse nohereje n'intumwa nyinshi zihuta kundusha ngo zikumbwirire ku inzira y'ubuzima ikibwamo rimwe kandi ko marira no kwicuza nabyifuza kuri wowe kibondo inzira y'ubuzima kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu inzira y'ubuzima kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu kuva nanjye kera nirukaga kurushisha ishyamba niruka nasobanuza nihuta nasobanukirwa simbuka byinshi ndasimbuzwa aho nagombaga amahirwe n'umugisha matakaza ukwemera n'icyizere ntangira kubarira iminsi yo kubaho kwanjye ku ntoki nibwo naciye akabando urukundo muri bose ishyari inzika n'ikinyoma mbigendera kure hamwe no gukunda umurimo mpinduka inyangamugayo inzira y'ubuzima kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu inzira y'ubuzima kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu inzira y'ubuzima kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu inzira y'ubuzima kibondo menya kwitaburira umugenzi n'iyobera ritagatifu Papa Gimisi à Genève, John au foyer, Dougas Kahn à Liège, Café Rwandais.